ntongeye kubaramutsa ubwoko bw'imana uyu munsi kuri uyu mugoroba nifuje kuganira namwe ku ndirimbo ya salomo igitabo cy'indirimbo cyo muri bibiliya nsinzi ibyangeye ku mutima kuva vandaridi iheze ku wa gatanu ya ariko uyu munsi niho mpisemwo Uh, kubivuganako nama kuko uh, sinzi nimba mumaze gusoma igitabo c'indirimbo uh, nishait ni, ni, ni gitabo cyangwa se ni parti ya bibiliya abasiguzi butumwa badakunze kuvugako cyane ni gake no bamaze kumva umupasitori ariko arigisha mu rusengero ngo asome isomo ryo mundirimbo mu gitabo c'indirimbo ya salomo ni gake cyane nsinzi nta nisomo ndumva umupasitori asomye kereka iyo ariko aravuga ku mukwe n'umugeni avuga umukwe kirisitu n'umugeni ishengero bivuga ko kirisitu agereranywa n'umukwe ishengero rikagereranywa n'umugeni ko umukwe akunda ishengero ry'iwe kandi n'umugeni nawe atiyoze gukunda ishengero ngo biri mu majambo biri mu bigereranywa n'ibyanditse mu gitabo cy'indirimbo ya salomo si izi tumaze iminsi tuvuga turaba ibintu byinshi cyane tugenda dusanga ari ibigerekeranywa ni ukuvuga urukundo umwana akunda urukundo umubyeyi akunda umwana wiwe urukundo nyina akunda uruyoya yo yabyaye tugasanga ibyo bigenda bigereranywa n'imana urukundo imana ikunda abo yaremye urukundo imana idukunda rero na hano iyo ni isiguro imwe abasiguza bishyitse bagasoma hano mu gitabo cy'indirimbo ya salomo batanga ni ukuvuga n'ikigereranyo ariko kandi ugiye kuraba igitumye ahanini byaranjemwo hano kugira ngo mvuge kuri iki gitabo cy'indirimbo za salomo ni uko ni ikibazo maze kubazwa n'abantu batari bake ariko nta muntu akuze mvuze umuntu akuze ni ukuvuga abantu bari muri generasiyo iri imbere yanjye gatonya ni ukuvuga abantu bakuze nk'abantu bandutse dufate nka mama ariko abantu tungana n'abari munsi yanjye aribo bamaze kumbaza kenshi cyane bati mbega ati mwebwe musoma Bibiliya kuko koko ariya majambo salomo niyo yanditse ari mu mubiri ariko salomo yandika ariya majambo yari ari mu mubiri umva niyo terme dukoresha ngo yari ari mu mubiri kandi ku by'ukuri ni indirimbo niko niko na titire ivuga hano indirimbo titire cyangwa se umutwe wamajambo w'amajyambano muri bibiri yaravuga ngo indirimbo ya salomo wanditse uwanditse ibibiliya yaravuze ngo umubano w'umunezero w'umukwe n'umugeni umubano w'umunezero w'umukwe n'umugeni ni ukuvuga umukwe n'umugeni iyo ba bamaze guhuza urugwiro ni ukuvuga bumvikanye noneho baba ni umukwe n'umugeni barakundana n'abantu bakundana kumwe twabibonye umuhungu ni noneho umubano w'umunezero niyo tito tugiye kugereranya turabashobora kuvuga ko umukwe ari christ umugeni akabishengera ariko kandi turabyewanditse indirimbo iyi indirimbo nyine salomo tukaraba ubuzima bwiwe mokimwe cy'uwo salomo ni umwami ni umwami umwamagira gatatu muri israel nyuma ya se dawidi murabizi umwami wa mbere ni sauri umwami wa kabiri ni dawidi ari wese wa salomo hano hakurikira uyu salomo ya salomo rero tugiye kuraba hari ibintu byinshi cyane azwi ko kimwe cyo salomo yari nshya yari afise ubwenge bwadi twitass mu ndimi zitubutse mndimi zitaieeiundi diubeneubeneubwene ari muifaansacyanamucongere azwi kw icyo kintu kubera ko aricyo yasavye imana yagiriwe privileji yo kuvugana n'imana yagiriwe amahigwe yagiriwe ubuntu bwo kuvugana n'imana imana imubwira kuyisaba icyo ashaka icyo yumva icyo ushaka ndakiguhe salomo asaba imana ubwenge ibyo ni ibintu ni ni cya mbere salomo azwi ko dukuyemwo origine yiwe itari nziza na gatonyi salomo avuga kuri berisheba berisheba cyangwa se betisheba sinzi yari umugore wa uriya ni ukuvuga ni umugore dawidi yanyanganyije umusirikare wiwe bamutsinda no ku rugamba inkomoko itari nziza ariko icyo nacyo nacyo kirake reka tuvuge kuri salomo kwanda icyo akomoka kuri berishe wari mu kabuririya uriya yishwe azira umugore wiwe kubera ko dawidi yaryamanye nawe agatwara agatwarinda ni uko babigenza ku rugamba icya kabiri yari umunyabwenge ni umwami w'umunyabwenge kubera ko yasabye impano ubwenge icya gatatu azwi ko salomo ngo yari umutunzi cyane ufite sinzi ngo mu gihe ciwe mu bamubanjirije ngo nta muntu yigeze atunga kugeza ku rugero rwa salomo yaratunze cyane ngo agira ubutunzi aburusha abandi bose icyaka kane salomo azwi ko yari umunyakaranga ngo yari mwiza ayo majambo kuvuga ngo yari mwiza ya hano mu ndirimbo ya salomo urabona amajambo y'umugeni ya aramutaka mu bandi bahungu ariko noneho abakundana ni uko nuko nta muntu mubi abaho nabyo turaza kubivuga nta mukobwa mubi abaho kandi nta muhungu mubi abaho yari mwiza turese aya majambo y'uyu mugeni hano christ nawe yabicishijemo ariko aratubuza kwiganyira yaravuze ngo nimurabe ibirungwamashugu yo ku gasozi ngo muraraba ingana ari meza ngo ariko na giranda ngo salomo mu gushaza kw'iwe niwe yari egizample mu babayeho muri israeli gushyirwa kuri Kristo yari umuboga n'ibyo azwi ko yari umuboga kandi ngo yambara neza ngo salomo mu gushaza kw'iwe ngo ntiyigeze anganya na kamwe muri utu dushuwe turahe ni ngo ni intangarugero kandi ya tugiye kuraba kandi salomo uwo ari dusanga ngo salomo sinzi ugiye no kuraba no muri isituwa twarabyize muri sinzi muri kahise mu bya kahise salomo yarafise abagore amajanindwi amajanindwi bitwa abagore hamwe n'abametrese cyangwa se inshoreke atatu ni ukuvuga bose hamwe igihumbi urumva na se ntiyagejeje aho mu gihe cyiwe kuba yari afise ubutunzi bwinshi size hose yaregiserara yabaye nshya cyane arongera agira ubutunzi bwinshi cyane arongera arongora n'abagore benshi cyane mu gihe cyiwe amajana indwi n'abakonkibine cyangwa se amame tereza abakonkibine tubite inshuro eke amajana atatu ya ugiye kuraba rero n'indirimbo yiwe usanga sinzi salomo ya sinzi niba nuvuga ngo yakunda abagore cyangwa sinzi usanga yari azi amajambo sinzi aryoshye yo kubwira umugore cyangwa se yo kubi sinzi ukuntu basobanura hano hantu reka turahagaruka dore ko turavuga kuri salomo kugira ngo dutahure neza sansi ya mbere sansi imwe isobanura imwe ndirimbo ya salomo umubano w'umunezero w'umukwe n'umugeni ni ukuvuga dufate umukwe kirisitu umugeni ishengere ariko noneho turabye salomo uwo ari we turabona ke ko bwari ubuzima bw'iwe bwari ubuzima bw'iwe kuko ibyo byose bishobora kugeza ku bagore igihumbi sinzi kandi urumva mu gihe cyiwe nticyari icyaha kuko salomo yagiriwe amahirwe yo kuvugana n'imana mu gihe cyiwe nticyari icyaha kugira abagore ni miliyoni nticyari icyaha iyo biba bityo imana yari kubimubuza kuko yarubaha imana abo mu gihe cyiwe bararongora uko bashaka ibyo biti we rero indi usomye amajambo ari hano muri mu ndirimbo za salomo mu ndirimbo ya salomo ya sinzi uba usanga uwambajije ati buriya ariya majambo ye yanditse ari mu mubiri buriya koko niyo yanditse ari mu mubiri kuva ari mu mubiri mu yandi majambo yagiye mu byaha twavuze ni igitabo kidafasha gusomwa n'uwo ari we wese iki gitabo indirimbo ya salomo ni ukuri sindi ngendumva umupasitore agisigura ariko turabye ubuzima bwa salomo turasanga neza hano n'indirimbo koko rero n'indirimbo yari ko ataka umugore wiwe cyangwa se uwo aherutse kurongora kuko ugiye gusoma hano haravuga ngo ibwami ngo harabambikazi mirongo irindwi ngo n'inshoreke mirongo itatu sinibuke ibintu nk'ibyo ngo ariko ina n'umpa wanjye n'uwo yari ko arakundwa akaza muri ako kanya n'uwo yamukoza ahantu ako kanya noneho yari ko aramukundwa akaza se saa vi ni ubuzima bwiwe uyu munsi dushobora kugereranya n'umukwe kirisitu umugeni ishengere ni ikigereranyo kimwe nk'uko imana ari umubyeyi muri wa mugani w'umwana w'icyangazi imana ari umubyeyi natwe tukababana rero hano sansi ya mbere iri direct nuko uko nubuzima ni ubuzima bwa salomo perezida y'umubiri nk'iyayiyema mu musiguzi bivuga kuri salomo nyine aravuga ngo byose ufite ntakintu nakimenya ntihaye ngo ariko byose nasanze ari ubusa gusa ubona sanze ari nko kwiruka inyuma y'umuyaga ubutunzi abagore ufite ikintu icyo ari cyo cyose yarakifashe alegisi ariko byose aza gusanga ari yageze ntahavuga ngo abigereranye ngo n'amavi mu mvugo mbabarira mbabariramatwi mu kirundi banditse ngo amase ariko bibiriya yo mu giswahili hari umukongomani yigeze kuba ariko asigura ahantu hamwe ni mavi mavi n'amavi gira igiswahili nta kinyabupfura kirimo ntibubahe inka cyane abavuye igiswahili nta byozi kuko amavi ni ay'umuntu inka n'amase kandi ni niyinyashe cyangwa se imvugu mbabare namatwi niyituma base itamase amase aratabira ni ya rero uwanditse bibiriya yigiswahili yavuze ukubwira ngo ni mavi n'amavi byose yasanze ari umwanda imana ishimwe rero reka tuduke ku ijambo indirimbo indirimbo ese ntiyarari mu mubiri tugiye kura kuvuga ngo turabye tubihaye esanse ya mbere y'umubano w'umunezero hagati y'umukwe n'umugenzi nti mu mubiri na gatoyi yarari mu rukundo nti mu mubiri na gatonya ahubwo yarari mu rukundo kuko n'amajambo ni indirimbo yahimbiye umukunzi wiwe iyi ni indirimbo yanditseho ni ukuvuga ko umukwe n’umugeni bishyurana rero ntiyarari mu mubiri na gatonyi ahubwo yarari mu rukundo kuko mu gihe cyiwe ni nashaka hano yaravuze ngo ngo ibwami hari abagore mirongo irindwi n'inshuro eke mirongo itatu niba yarawubwira nijana ariko mu gihe cyiwe byari byemewe iranavere uva yarafise amafaranga yari atunze tubona ngo yagize ubutunzi burusha abandi rero no mu gihe cyacu uba ufise umugore umwe si nzi nimba bivuga ngo ni ibintu bikwiye ya niko paul yavuze ngo amajambo yose ari muri iri jambo ngo yahumetswe n'imana kandi ngo yose afite akamaro ko kwigisha guhugura n'uko amajambo ari hano yose yose yahumetswe n'imana kandi yose adufitiye akamaro ko kwigisha gukosora kurera rero ibi byari bikwiye kutubera sinzi nimba bivuga ngo akarorero kuduha akarorero uko urugo rw'abantu bakunda na rukwiye kumera hano ugiye kuraba amajambo babwirana ni amajambo asize iriba ni uvuga ngo ingo z'abakirisitu cyangwa se abantu b'abakirisitu ba cyane bakigishwa bakijijwe cyane batabwirana reka turabire hamwe noneho tuze tuze ku bijyanye n'indirimbo kuko ni indirimbo uyu munsi turavuga ku ndirimbo ku muziki reka tubirabire hamwe